ndabasuhuje nshuti bakunzi babaho neza tugeze muri wa mwanya twahariye ubuzima uyu ni wa mwanya nifuriza buri muntu wese kugira ubuzima buzira umuze kugira ubuzima bwiza kandi wishimiye bayikaze muri kumwe nanjye mujyanama w'ubuzima nk'ibisanzwe mera ku butumwa bw'abadutumye nkareba kuri imeri ibyifuzo byanyu nkareba mu butumwa bwanyu awasi muri comment ibyo mugenda mutwandikira nshimira cyane abakomeje kutwandikira batubwira ko bakize batubwira ko bameze neza gushima n'iby'agaciro twige gushima nabo twavuye bagakira ariko niwibuke gushima rwose nakwibutsaga gushima kuko n'umuco mwiza mwese rero ndabashimiye ari wowe wamaze gukora subscribe nawe ugiye kuyikora kakanya mwese ndabashimiye mwibutsa ko gukora subscribe ikorwa rimwe niba waramaze kuyikora birahagije ubwo wamaze kuyabonesha ubwo wamaze kuba umwe mu bakunzi bacu hari abantu rero bakandaho ku muti wa mbere twashyiraho undi muti akongera gakandaho ugasanga yivanyemo avuye mu bakunzi bacu no kuvuga ngo iyo kanze subscribe kuri ako kantu k'umutuku kanditseho subscribe gahinduka umukara yongeye ugakandaho kakongera kagahinduka umutuku ubwo uba wamaze kuvaho bigatuma utabasha kubonera umuti ku gihe tudatinze rero abakunzi bacu benshi bakomeje kutwandikira badusaba umuti w'amaso uyu munsi rero nkuzaniye umuti uvura amaso amaso y'ubwoko bwose ikibazo cyari cyo cyose cy'amaso waba ufite yaba amaso atukura yaba amaso yabaye umuhondo yaba amaso azana ibirishyi yaba amaso yazanyishaza uyu ni umuti mwiza ukemura ikibazo cy'amaso ariko nk'uko mumaze kubimenyera mbere yuko nkubwira umuti ndabanza nkakugira inama ukamenya uko ugomba kwitwara ukamenya ibishobora kugutera ikibazo kugira ngo ubashe kubyirinda nk'uko murambi babwira kwirinda biruta kwivuza dore rero zimwe mu mpamvu zishobora gutuma urwara amaso abantu benshi barwara amaso bitewe no kugira amaso yumye bitewe nuko imvubura z'amaso zidakora neza bitewe nuko amaso atarimo amarira ahagije iyo amaso yumye rero atarimo amatembabuzi ahagije biba ari ikibazo ibi bishobora kugutera n'ubundi burwayi ugahorana umutwe udakira bitewe nuko udutsi two mu maso twazibye tutari kubasha gukora neza bikagutera uburwayi butandukanye bw'amaso ibi biterwa no kutabona amafunguro afite intungamubiri zihagije bigaterwa nanone no kuba utanywa amazi ahagije kugira ngo abashe gusukura umubiri wawe bigatuma imijyana n'imigarura y'amaraso biziba amaraso ntabashe gutembera neza ngo agere mu bice byose by'umubiri inama nakugira rero ibyo ukora byose ibyo uharanira byose ntabwo wabigeraho udafite umubiri muzima niyo mpamvu nakugira inama yo kubanza kwiyitaho kugira ngo umubiri wawe ukore neza niwo uzatuma ugera ku byo wifuza ikindi gishobora kugutera kurwara amaso ni urumuri rw'ibikoresho by'ikoranabuhanga harimo za mudasobwa telefone tablet amatara y'amabara kubakunda gutaka mu nzu ugasanga mu nzu zabo cyangwa mu cyumba harimo urumuri rw'amabara atandukanye ibi nabyo bigira ingaruka ku maso ku bantu bakunda kureba filime ku bantu bakunda kureba televiziyo akirwa yicaye imbere ya televiziyo ibi nabyo si byiza ukuba concentre mu kureba bituma amaso aguma hamwe ntuhumbye nk'uko bikwiye bigatuma udutsi dutoya tujyana amaraso mu maso tubyimba rimwe na rimwe ukabona amaso yatukuye ari gusa nk'igishirira inama nakugira rero niba ukora akazi kagusaba gukoresha ibi bikoresho by'ikoranabuhanga usabwe kujya unyuzamo buri minota 30
ukaba ubigiye kure ukaba bihagaritse byibuze ugafata nk'iminota 5 cyangwa 10 utarebamo niba ari telefone uri gukoresha cyangwa niba uri kuri chati uvugana n'inshuti zawe gerageza byibuze buri minota 15 uburetse kureba muri telefone kandi telefone yawe uyigabanye urumuri bihagije muri iki gihe utari kubirebamo ushobora gusohoka hanze ahantu hari akayaga ugakora umwitozo wo guhumbaguza hanyuma ugahumbaguza cyane buri kanya amaso akongera akabobera dore ko mu gihe uburi kureba cyane udahumbya amaso abayumagaye ikindi gishobora kugutera uburwayi bw'amaso ni ugukomereka ikintu gikoze mu jisho cyangwa kiguyemo ibyo bita gutokorwa iyo utokowe ntubikuremo neza ngo bishiremo hakagira akantu kaguma mu jisho kararikomeretsa hanyuma bikaritera uburwayi ikindi gishobora kugutera uburwayi bw'amaso ni itabi hari abantu banywa itabi nabi baritumura hejuru cyangwa akarinywa yambaye ingofero y'urugara yatumura umwotsi ukazamukira mu ngofero aho kugira ngo ugende ukajya mu maso uyu mwotsi w'itabi rero wangiza amaso iyo uyu mwotsi ugiye mu maso amaso ahita tukura uku gutukura kw'amaso rero biba bivuze ko twadutsi tujyana amaraso mu maso tuba twabyimbye bitewe nuko tutari gukora neza ikindi gishobora kugutera kurwara amaso ni ikiyobyabwenge cy'urumogi umuntu unywa urumogi mu rumogi habonekamo ikinyabutabire cyitwa THC iki kinyabutabire kikaba gitera imitsi kurega ndetse no kongera umuvuduko w'amaraso akaba ari byo bitera gutukura amaso ku muntu unywa urumogi dore ko amaraso aba yirukanka cyane abyigana mu mitsi bigatuma agera mu maso ari menshi rimwe na rimwe hakaba n'igihe udutsitwa mu maso duturika ikindi gishobora kugutera uburwayi bw'amaso no kudasinzira neza umuntu ukora akazi k'ijoro cyangwa umuntu urara yabuze ibitotsi bitewe no kumenyera kunywa za energy drink kunywa ibinyobwa byongera imbaraga kunywa ikawa nyinshi ituma atabasha kubona ibitotsi ibi nabyo bitera uburwayi bw'amaso dore ko bucya amaso yatukuye ikindi gishobora gutera uburwayi bw'amaso ni impinduka z'ikirere hari abantu bahindura aho babaga ugasanga aho bimukiye bahorana uburwayi bw'amaso inama nakugira rero niba aho wimukiye hari ikirere gitandukanye naho wabaga ukaba waratangiye kugira uburwayi bw'amaso gerageza wambare amadarubindi yo bakunze kwita rinete zizagufasha zikurinde kumwuka waho hantu ukwinjira mu maso dore rero umuti mwiza uzakuvura amaso mu gihe wagize ibyago byo kuyarwara uragenda ugasoroma ibibabi by'ikimera cyitwa umunkamba ukabironga neza wamara kubironga ukabivuguta mu ntoki hanyuma ugakandira igitonyanga kimwe mu jisho mu gitondo na nimugoroba ubwo niba urwaye amaso yose urakandira igitonyanga kimwe mu jisho rimwe ukandire ikindi gitonyanga mu rindi jisho ubikore buri munsi kugeza igihe amaso yawe azaba areba neza kugeza igihe amaso yawe azaba ameze neza nta kibazo agifite murakoze cyane mwari kumwe nanjye mujyanama w'ubuzima uhora mbifuriza kugira ubuzima bwiza kandi buzira umuze mwibutsa gukanda kuri subscribe cyangwa sabone niba ari ubwa mbere udukurikiranye kanda no kuri ako kazogera ka notification cyangwa notification kugira ngo ujye ubasha kudukurikirana 5 kuri 5